murakoze. Ubutumwa rero natanga kuri uyu mwana. Umwana wanyubahaga. Umwana nabwiraga ko. Umwana rero nikiye kimbabaza kikanantera agahinda nkananira. Umwana yize amashuri ajeje hagati ubushobozi busa nkaho bunaniye umwana akora uburyo bubaho bwose. Ashaka amafaranga ajya gucagagira gute yego nambona abonye televiziyo ku mafaranga ye. Umwana arongera apagashije ahita ajya mu bya perime. Bwa mbere kiramutsinda, bwa kabiri yamamagara ikimungo ati papa ati ndagitsinze. Umwana yaraje akimara kugera hano ati no papayi umugambi wanjye ndawurangije uzankorera iki? Nawe ni wa muhungu uzi ko ndi umukene nta mafaranga ngira urabizi. Ibintu byose wabikoze nta n'amafaranga nguhaye. Mbabarira abantu bafite za moto uzagiro baro. Umwana anaceceka. Bucyarongera ngo atari gusaba papa. Abandi babyeyi barereye abana amashuri. Nanjye ukareba uko narindigenje. Koko bandwanya. Umugabo ndayambaje ni wambwe atereka ngure muze. Ati gira icyo kuri umwana. Genda umuguriza amafaranga. Abana rero ntaga amafaranga bayanguriza pe. Abate bazayakuguriza. Ntago byakunda. Mukeye njya kuri sako kwibaza. Ye kuri sako kwibaza bata amafaranga nitwaye go. Ariko umwana afite imyaka ingahe? Umwana afite imyaka 20 yari n'ibiri. Ubwo noneho baranga buto umwana se uramwizeye? Ndamwizeye. Uwo mudamu arambwa ati wa mungaga reka nkubwire ugiye kwikubita igisasu. Umwana reka gukina umutwe narangiza itakagurisha usigara ubwoba. Ndabana umwana wanjye arabinyijeje azabikora. Tuzamuzana. Umwana ndamujyana, umwana aramubaza uzakora ute, umwana arimubwira. Uko birangije umwana yaragiye baramwandika amafaranga barayamuha turagendera yiza. Umwana arakora. Umwana yaramaze gukora amezi 4. Ariko nari mfite icyizere cy'uko azayishyura. Uko muri ayo mezi 4 ntiyaburaga beresomo. Yaberezaga 85,300. Ariko n'ibyabura umwana yemeraga akava ku muhanda akaza kurya hano. Angasika. Mu mafaranga 500 wabura kuri y'ibiryo aravuga ati papa isigaho. Beresomo iragoye. Ubwo umwana wanjye apfuye yari afite ibitekerezo bizima. Apfuye atansuzuguraga. Yari umwana wumva yabona akabazo akavuga ati papa we atuze ko mpuye na kabazo. Yigeze kugira akantu ka gisida barenga umuhanda ariko ntibakomereka cyane. Yahise amagara ati papa we atindaguye. Namwe narakomeretse atoya. Ubu hetse se urabona rwaye cyane? Atese cyane. Naragiye mbazaga bageze hariya kwa muganga ariko nasanze bidakomeye. Navuze amagambo menshi. Mwana wanjye Imana imwiruko ibashije. Sister ninjye muyobozi w'abamotari muri iriya site ya Cyunuzi. Sengiyumva Emmanuel ni umwana twari tubanye kandi tubanye mu gihe kitari kinini, kitari hasi y'amezi agera muri 4 cyangwa 5. Ariko muri ibyo bihe twabanyemo twabanye neza. Yari umwana wumvira, yari umwana ugira inama akayumva. Nigeze kumufata mubonanye ibintu bitari byiza aho ngaho mu kazi, ari agenda kuri moto akatakata atambaye kasike. Ndamuhamagara ndavuga ngo ngwino hano. Araza awe nigenda parike moto uze hano mbaze kuvugisha. Kandi ndakuvugisha nk'umuyobozi, ndakuvugisha nk'umwana. Ntago nje kuguhana nuko ku mutima. Umwana arakunda aranyumvira. Twicara ahantu hamwe ya ku muhanda ndamubwira ngo iyi moto wayibonye bigenze gute? Ni gute wasanze uri umumotari byagenze gute? Ni ibintu bitekerereje n'ababyeyi babifashe barabiguha. Ancira ku mayange
ndamubwira nti rero uko binganirije ni byiza, ariko ugerageze ujye ubigenza gutya, mugira inama, kandi inama namugiriye yarazikurikije. Ku bw'ibyo rero tubuze umuntu twabanaga, tubuze intwari, tubuze umujyanama. Inama namugiriye yazayigiriye n'abandi, kuko hari abo turi kumwe ubu ngubu, hari n'abandi bazadukurikira, kuko aka kazi ni uruhererekane. Rero mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'abamotari, iyi nkuru ikimara kutugeraho twaratabaye nk'abandi bose, tubabarana nabo, tubabarana n'umuryango. Ariko hari n'icyo twakoze, twagerageje gushaka peteroli ingana n'ibihumbi 100. Ubu twaje tuyizanye, turagira ngo umukuru w'umuryango aze tuyimushyikirize. Mwihangane, natwe turihanganye, no kubivuga ubwabyo biragora kubyumva. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka negere umukuru w'umuryango ngerageze kuyimuha, nuko atari igihe cy'amashyi nyine yakagombye gutangwa, ariko ntacyo bitwaye. Abamotari nka bangahe baza tugafatanya? ubundi twe twabivuze, hanyuma abamotari barakoze, kandi ni umuco mwiza. Twavuze ngo n'undi muntu ufite umutima wo kugira ngo atange peteroli, hanyuma hari ibiseke, kandi abo twabihaye n'abizigirwa cyangwa se barasoza ubutumwa nk'uko tubizeye. Umwirondoro wa nyakwigendera Nsengiyumva Emmanuel. Uyu nyakwigendera Nsengiyumva Emmanuel yavutse ku itariki ya mbere y'ukwa mbere 2003, akaba yararerewe mu itorero rya ADPR, akaba yarabatijwe mu mwaka wa 2019, akaba yarabatirijwe ku itorero rya Cyunuzi, akaza kwimukana n'abandi bakristo ku itorero rya Rwahutazi rivutse. Akaba yashimwaga mu mico no mu myifatire n'itorero rya ADPR. Akaba yazize abagizi ba nabi bamuteze ku itariki ya mbere y'ukwa mbere 2026, baramwica, bamutwara na moto. Uyu Nsengiyumva Emmanuel akaba yari umunyamuryango wa Sebera Anastase na Mukantabana Grace, akaba yari umwana wa 5 mu mbyaro 6. akaba asize abo bavukana 3, abahungu ni 2, umukobwa n'umwe. Twebwe nk'itorero ADPR, dushingiye ku buhamya tumuziho, nuko twabanye mu murimo w'Imana, turemeza ko cyangwa se turamusabira ko Imana yamujyana mu ijuru, kuko yakoze neza imirimo y'itorero rwose, yayikoze neza.
njye nk'umuyobozi cyangwa se umuyobozi w'itorero rya Rwabutazi, nshingiye ku mikorere twakoranye, ni ukuri Uwiteka amutuza heza. Murakoze. ntabwo nzi na bafura aho zigera niba baruguririye batwumva. nje nk'umuyobozi w'umurenge, ariko naje mu izina ry'umuyobozi w'akarere, tuje kugira ngo tubafate mu mugongo tubihanganisha, kuko bino bihe ntabwo byoroshye. twabuze umwana ukiri mutoya wari ufite viziyo nziza, kandi n'ababyeyi be amakuru twagiye dukurikirana ni uko bamufashije kugira ngo ashobore kugera ku ntego wenda yari yarababwiye nubwo tutayizi, ariko amakuru twagiye dukurikirana ni uko ababyeyi bamufashe kugira ngo indoto ze, ibyifuzo bye, amarangamutima ye ashobore kugerwaho. Nubwo turi aha duteranye bibabaje ko ibyo yifuzaga, ibyo yabwiye se, ibyo yabwiye nyina bitagezweho. Dushimira cyane korali. Ikintu kinshimishije kirimo ni uko uriya mwana ngo yari umukristo, ari nayo mpamvu mubona korali ihari, ku buryo twizera yuko ubu ngubu ari ahantu heza. Rero mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere turi inyuma yanyu, turi inyuma y'uyu muryango, si n'uyu muryango wonyine, n'abanyarwanda muri rusange turi kumwe namwe, kandi turahari. N'inzego z'umutekano turahari, duhari kubera abanyarwanda muri rusange. Bavandimwe, inshuti z'umuryango, babyeyi bacu, rwose mwihangane. Mu isi niko bimera. Baririmbye bavuze ngo buri wese afite igare rye, buri wese afite. Hariho uzarwara umusonga, hariho uzakora impanuka, hariho uzarwara. Ntabwo tuzi iby'Imana yageneye buri wese, ariko ibyo ari byo byose buri wese afite igare rye. Ahubwo mutekereze imyitwarire yanyu. Korali yatubwiye ngo ni ukuvuga ngo buri wese amenye uko yitwara ate. Ese ubu igare ryawe rije wajya mu ijuru, bitekerezeho. Si ngombwa ko ngumbwira uko witwara. Imico yawe urayizi, imyitwarire yawe urayizi, imico yawe urayizi. Ese ubu upfuye wajya mu ijuru? Ese wamwishe? Ubu ngubu apfuye yajya mu ijuru? Apfuye yajya mu ijuru? Noneho ikintu gishekeje cyangwa kibabaje cyangwa gitangaje ni uko iyo utagiye mu ijuru, kambabwire ikintu, nimushaka wa mugani wakora mukizwe guhera uno munsi kugeza mutahe, nuramuka ugiye udakijijwe, udafite imico myiza, utubaha Imana, uzajya mu umuriro muramuzi. Noneho baravuga ngo ni inyanja y'umuriro n'amazu. Uzajyamo ushye ku wa mbere, ushye ku wa kabiri, ushye imyaka 10, 20, 40, 100, mpaka. Murabyumva? Abagizi ba nabi, nubwo natwe inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ibanze turi inyuma yabo, ariko no mu ijuru barahari. Amen.
ijuru rirareba kandi ryiteguye guhora inzigo kugeza mubimenye nta nkozi z'ibi bimwe nitubafata tuzabahana ariko n'ijuru rirahari rizaguhana uzahanwa kubera ibyo wakoze guhera ukivuka kugeza utabarutse rero mukizwe muve mu ngeso mbi muve mu bintu bibi hari ukuntu wumva uri umusore isi yose uyikoreye ariko umunsi n'umwe uzashya uboroge udafite ukubwira ngo ukomere abo muzaba muri kumwe hariya bose bazaba baniha kubera umuriro baniha nta wundi ukubwira ngo pole mwese nuko muzaba mumeze nishaka mvuga ngo haleluya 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 ni buri wese azagira iherezo uko turamutubona buri wese azagira iherezo harimo inda zivamo harimo abana bapfa bafite amezi abiri harimo abapfa kubera impanuka kubera uburwayi kubera abagizi ba nabi nk'uyu muvandimwe wacu kubera amagare ni menshi aratandukanye ariko iherezo ni rimwe uzajya he mwari abantu bazajya he ubu hano turababaye inshuti ze ubu twese twaje nimurebe abantu bose ariko nyuma y'iminsi nk'itanu cyangwa ukwezi harimo abazaba bibagiwe ariko ni hehe uzaburi tekereza bibaye byiza rero banyarwanda muhindukire mureke ibyo bintu nimubivemo ntabwo ari byiza natwe ntitubikunda nka leta nimubivemo mureke ingeso mbi muhindukire mwisunga Imana Bibiliya iravuga ngo niyo byaba bitukura tukutuku haleluya haleluya muze mwihane nimuze mwese n'abari ku muhanda n'abandi bari hirya no hino nimuze mwihane mutangire mukore ibyiza nimukora ibyiza nimuzemerwa nimukora ibyiza nimuzemerwa rero nk'ubuyobozi bw'akarere naje mpagarariye inzego z'umutekano ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'akagari n'umudugudu n'isibo turaje kugira ngo tubabwire mwihangane turi kumwe namwe turahari kandi tuzabafasha mu bishoboka byose turahari turi kumwe namwe amakuru muzagenda muyamenya zigera turi kumwe namwe turahagaze igihugu cyacu turagifite gutya kandi dufite n'ubwenge mutatureba gutya ko twambaye amashati n'iki dufite ubwenge ntabwo turi amarobo murabyumva rero mwihangane iryo jambo narinzanye narintumye n'ubuyobozi bw'akarere mukomeze kwihangana kandi turi kumwe namwe Imana ibahe umugisha
mwanya tubajwe n'umuvandimwe wacu. Niyo mpamvu imbaga ingana gutya twaje ngaha muri umuhango mwiza muri uko bwa nyuma bwa Emmanuel, kandi umugisha ubuyobozi bwacu bw'umurenge, ubuyobozi bwacu bw'igihugu gukunda abaturage babo, tukaturi kumwe ngaha nabo tubasabe umugisha mu izina rya Yesu. Tugiye kumva ijambo ryawe rero umugaragu wawe mugire neza, kuko ijambo ryawe yatuvuga mbere na mbere Imana. Umugaragu wawe mugire neza, avugishwe nawe, umukoreshe kugira ngo message igiye gutangwa kuri aba bantu bari ngaha nibumva ijambo ryiza bahindukire ibihande bave mu bibi kugira ngo umwami washyikire ibyiza. Turagushimiye kuri kumwe nawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Muraho neza. Dushimiye Imana yaturinze ikadufasha twa turi hano, ariko hano ntabwo tuhari mu byiza, ahubwo tuhari mu byago. Umuyobozi w'umurenge yavuze ijambo ryiza, ryemewe ko twari gukomana mu mashyi, ariko byari kuba byo, ariko ntibyakunze kubera uyu muhango turimo, ntabwo hemerewe gukoma amashyi, ariko Imana yo mu ijuru imuha umugisha. Yavuze ko ahagarariye akarere, umurenge n'akagari n'umudugudu, ariko jye natekereje ndavuga ngo ahagarariye na perezida wa repubulika. Dushingiye ku buryo bitanze abayobozi bakaba hafi yacu, na perezida wa repubulika arahari hano. Ntabwo byoroshye kuba meya yakohereza uyu nguyu, buriya meya yamwohereje, ariko ubuyobozi bwose burahagarariye. Rero bavandimwe, ntiduhagarike umutima. Yatubwiye ijambo ryiza, aravuga ngo igihugu kiri mu mutekano kandi igihugu kirarinzwe. Mbere yo kuvuga ijambo ry'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo iki gihugu cyacu ni cyiza. Abantu bataragera mu bigo byo hanze muri ibi bya Afurika yacu niba murayi, ariko mbese bizi, ariko usanga umuntu yapfuye abantu bagahirika bavana mu muhanda bagakomeza bakigendera. Ariko igihugu cyacu ntabwo ariko bimeze. Igihugu cyacu cyita ku muturage. Nubwo abo bagome batabura, nubwo abanyabyaha batabura, bigaragara ko shitani nawe ntabwo aryamye, nawe akeneye kwica, akeneye abe n'abazajyana, umwemerera aramujyana. Bavandimwe rero, dufite inzira ebyiri, niko Imana yavuze: inzira y'ibyiza n'ubugingo, inzira y'ibibi n'urupfu. Ariko izo nzira zose abantu bazazicamo uko byagenda kose. Abahisemo gucamo nzira nziza bazagenda mu nzira nziza, bazajya mu bwami bw'Imana, aho bazahora bishima, bazahora banezerewe bari kumwe n'Imana. Hanyuma bahisemo inzira mbi za shitani, bazahora bashya. Umuyobozi w'umurenge yabibabwiye, bazahora bashya ubuziraherezo. Yisomye Yesaya 66 umurongo wa 15, aravuga ngo urunyo rw'uwacumuye ku Mana ngo nturizigera rupfa na rimwe, ngo abakiranutsi bazajya basohoka bajye kureba inyo z'abacumuye ku Mana, ntabwo zizigera zishya, n'inyo zabo zizahora mu muriro zishya. Niyo mpamvu rero uhisemo kugira nabi nawe azagirirwa nabi kandi azapfa nabi. Bibiliya iravuga ngo Imana ihora umunyabyaha ndetse kugeza ku buvivi bwacu. Niba ufashe umuntu ukamwicira urupfu, umenye n'abana usize, umenye n'abuzukuruza, kugeza ku buvivi bwacu, abo bana bafite icyo cyaha. Rero bavandimwe, mwihangane, ubuyobozi buturi hafi, n'Imana ituri hafi. Imana ibahumurize. Imana iravuga ngo ni se w'imfubyi, ikaba umugabo w'abapfakazi, ariko ikaba umuyobozi cyangwa umufasha w'abatagira shinge na rugero. Ubwo muri abo batagira shinge na rugero, n'uyu mubyeyi yarageze mu zabukuru, uyu mwana niwe wari kumufasha aho yarageze, niwe wari umusimbura we, niwe wari kumufasha. Baba ko afite n'ubwenge bwinshi kandi bwiza, ariko baramumucuje. Ariko ndatse ku Imana izamubera gikurikira. Muhumure rero, Imana irahari, igihugu kirahari, ubuyobozi burahari, kandi n'abaturage turyame dusinzire. Niko perezida wa repubulika yavuze ati mwiruhukire, twebwe ingabo z'igihugu, abashinzwe umutekano barahari. Rero Imana ifatanye n'ingabo z'igihugu, tukarindwa, tukaryama, tukaba dufite umutekano. Imana ibahumurisha. Ndagira ngo nsome ijambo ry'Imana twihuse, ntabwo nyine ko dukererwa, undi amasaha yagiye. Turebe ijambo ry'Imana, urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike ba mbere, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike
ku gice cya 4 turasoma ku murongo wa 13. Umutwe uravuga ngo kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye. Ariko bene data, dushaka ko mutamenya ibyo abasinziriye, mutababara nk'aba bandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'Umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko Umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhereko tujyananwe nabo tuzamuranwe mu ijuru, tuzamurwe mu bicu gusanganira Umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'Umwami wacu iteka ryose. Imana itugirire neza. Ni ijambo nshatse ko tuzuma gatoya kandi turyumve neza. Aravuga ngo ntidushaka ko mucika intege, ntidushaka ko mucika ibyiringiro nk'abandi batizera. Ati twebwe abazaba bakiriho uyu munsi ntabwo tuzabanziriza abazaba barasinziriye mu Mwami. Mubyumve neza, hari abasinziriye mu Mwami, hari abapfuye muri Kristo Yesu, hari n'abazaba bapfuye muri Satani. Abantu batizera Imana bazaba bapfuye muri Satani, abantu bizera Imana bazaba bapfuye muri Kristo. Kuko ubwami ni bubiri, hari ubwami bwa Shitani n'ubwami bw'Imana. Nabo bami babiri bari ku isi. Rero abazaba bapfuye muri Kristo, abo ngabo bazabona ubwami bw'ijuru. Abazaba bapfuye muri Shitani, na Shitani nawe azabajyana mu muriro mu mugabane yabageneye. Rero aravuga ngo ntimukure ibyiringiro, kuko twebwe twizeye ko Kristo yapfuye akazuka. Hanyuma Kristo nawe ngo azamuzanana n'abasinziriye muri we, kuko dufite ibimenyetso Yesu yaduhaye. Umukiranutsi wese aba afite ikimenyetso agendana nacyo, aba afite impanda iri mu mutima we, aba ari mu buzima hahandi abantu bajya gukora ibibi ukumva ijwi kugira ngo iki ntugikora, iki ntugikorere ikibi, iki ntugikorere ikibi. Hanyuma Satani nawe aba afite ababwira ngo kora kiriya, ikiriya, cyeburiya, hotoruriya, muribe, mwambura ibyo yarakoreye, mwambura ibyo yaruhiye. Shitani nawe agenda aboshye ibyo ngibyo. Abo ngabo byo ni ibimenyetso bigaragara. Hari ubugome buri mu mitima y'abantu. Abantu bageze igihe badakundana. Bibiliya yarabivuze mu gihe tugezemo mu minsi y'imperuka ngo abantu bizaba ari ibihe birushya, abantu bazaba ari abicanyi, abantu bagambana, banga babo, ngo bakunda impiya kurusha gukunda Imana. Haravuga ariko se niba akunda impiya, impiya ni amafaranga murayakunda, ariko uyakunda bayakoreye, ugakorera amafaranga yawe, ukakava mu maraso yawe ukayakorera. Ariko uyakunda azamujyana mu muriro. N'umuntu nguyu ufata umuntu akamwakura ubugingo bwe, umuntu akiyorora inka abantu bakayiba, ihene bakayiba, uwo muntu akunda impiya kandi izamujyana habi. Ariko ndagira ngo mbabwire bavandimwe, iki ni igihe cyo kwitekerezaho. Iyi si igeze ku musozi imeze itya, umuntu bakamucuza ubuzima ku bintu yaruhiye, ku bintu bye bwite. Byabagaho kuva kera, ariko uyu munsi murabona byakabije, ariko biragaragaza imperuka y'isi. Ndagira ngo nsabe buri muntu wese atekereze, yumve ko yafata icyemezo mu buzima bwe. Abantu barangana. Mperutse kumva amakuru umugore yishe umugabo. Hanyuma twari tumenye ko abagabo aribo bica abagore, ariko noneho n'abagore nabo babigaranzwe nibashaka barye bari mege. Bari bamenyere ko abagore aribo bica abagabo, aribo bica abagore, none n'abagore nabo bisubiyeho. Urumva ahantu turimo kujya. Sinigeze kuva hano hakurya, umugore agafata isuka agahinga umugabo. Isuka yagombye guhinga ibijumba igahinga urutoki, ariko we ayihingisha umuntu. Murumva atari aho tujya murumva yeza. Turajya ahantu habi, ariko abantu nibisunga Imana kugira ngo ibagirire neza. Muryango rero uyu muntu ntabwo yari uyu muryango gusa, ahubwo yari uw'igihugu, yari uw'itorero, yari uw'abavandimwe bose twari tumukeneyeho
yagiye nta kundi twabikora, ariko tuzi neza ko nubwo asinziriye tuzongera kumubona. Ikitunejeje ni uko asinziriye muri Kristo Yesu. Yagiye muri hari abavuga ngo ariko se ngo nibwo yasengaga ngo kuki yapfuye. Nyine yapfuye, Yesu se ko yapfuye igihe cyari kigeze ngo agende. Buriya hari igihe yagiye, hari iby'Imana yavuga ngo ibi nabigeramo bizamubana bibi. N'umurindi vamo, n'umusore aragenda, n'umusaza akagenda, abakiranutsi baragenda, n'abanyabyaha bakagenda. Ariko ikintu tugomba kumenya ni kimwe, aho tugiye gute? Tugiye gute? Ntabwo yaguye mu kabari, yaguye mu kazi. Yaguye mu kazi. Ariko hari n'abagwa mu kabari, hari n'abajya gusambana bakabatemerayo. Hari n'uzigenda akagurisha inka, yamara kuyigurisha akayirya yose, yamara kugera mu rugo mwana atizana amafaranga y'inka, umugore akabatizana amafaranga y'inka, bagatemagurana amaso akava. Izo nda nini nizo zitumye isi yandura. Ariko byiza ko abantu batekereza, ukifuza kubona n'amahoro n'abantu bose, ubane n'abantu bose amahoro. Mugabo agapfa, umugore ntayiri kubera ko ibyaha byose afite. Abana ntibareba bakavuga ati datapfuye kera, ahubwo tugize amahirwe n'induru ze, tugize amahirwe n'umururumba we, akicara munsi y'ingurube akarya ibiti byose bose abashyira mu kanwa ke, ntamenye ko ruzaza rukamutwara. N'abagabo yampaye Yesu. Ariko mwabagabo, Imana ibemeze ukuri kwayo, twese tuzapfa. Iyo isanduku iranga ni iyuyu, ejo ni iyanjye. Ariko tuzasiga nk'uruki musozi, uzasiga nk'uruki musozi wa mugabo we, usambana n'abaturage ukagira ngo urisekurwe y'umudugudu. Umuntu ugasanga umugore yamutesheje agaciro, ugasanga umugore w'umugabo yamutesheje agaciro, ari mu kabari arasa n'icupa ry'urwagwa, nkaho yahindukiye ngo amenye urugo rwe ararusigate. Uzapfa uko byagenda kose, utakwenda tu. Niba Kristo yarapfuye, niba bahitiyeri barapfuye bateye ubwoba, bahitiyeri bari bateye ubwoba kubi, Pamabutu Seseko bateye ubwoba kubi, bari bateye ubwoba isi igatigita. Hitler isi yose yarayinyeganyeje, ariko rubanga ruramukandagira. Ntabwo mujya mumva amateka. Barapfuye baragenda. Mobutu yakigisaga, yaravugaga abantu bose bakunama, ariko bagize bya ruramuherekeza. Ese wowe uri iki? Ariko byaba byiza gutekereza iherezo ryawe. Ndagira ngo soze babwira ngo umuntu wese atekereza iherezo rye. Byiza ko wagira amahoro mu muryango wawe, umugore yakubona akavuga ati umugabo araje, umugabo yaza mu rugo umugore araje, ukavuga ngo Imana ishimwe. Noneho wagera mu kagari bati umusaza wacu cyangwa umusore wacu cyangwa umugabo wacu, bose bakavuga bati uyu ni umujyanama wacu. Ibyo bizaguhesha amahoro. Aho bivuga buri gitingwa waca ahantu bagatangira kwegeranya indohene, waca ahantu bagatangira kwegeranya inkoko, waca ahantu bati nimwegere murebe aho aciye, inkoko baraziba aho aciye, ingurube baraziba aho aciye. Wowe uri igiki? Ariko umunsi umwe bazagutaba kandi uzapfa nabi, nta no kuzuka, uzazukira kubabara. Iyo usomye Daniyeli 12 ku murongo wa 4 wa 3 wa 4, aravuga ngo hari abazazukira gukorwa n'isoni. Aho uyu munsi abantu barakaruye amaso ngo bahaburane. Uyu munsi ntabwo uzaburana imbere y'Imana, ibyaha byawe byose bizagushinja. Ndagira musoze mbabwira ngo tekereza Yesu nagaruka. Rozi Muhando yaririmbye ngo siku hiyo itakuwa ni heka. Abantu bose bazaba bashaka ikibakiza, buri muntu wese azaba yiruka, umunyamagambo azashaka kudoda umunwa we kugira ngo aceceke, ariko bizaba byaramurangiranye. Babandi birwa batega abagabo babandi, abagore basigaye bambara ubusa mutuno kugira ngo abagabo barebe, basiga abagore babo abakecuru, basiga abagore babo. Umugore ahenera abantu kumwe, akagenda neza yiyambitse ubusa. Ariko uwo munsi uzarwana no gukurura ijipo ngo uyimanure, usanga itagukwiriye, ugira ngo wambaye mu gicuku, wambaye umwenda w'umwana wawe. Ariko uwo munsi nawe uzagukoza isoni. Imana izagutera ibisimba, izagutera ibiheri, hanyuma gupfa kwawe kuzagukoza isoni. Ndagira ngo mbabwire rero, mumenye ko Kristo ahari, kandi ahari kugira ngo atugirire neza. Umuntu wese wemera Kristo, umuntu wese wemera Imana, uko wemera kose si ngombwa. Hari abemera Kristo, abemera Muhammad, hari abemera ibyo mwemera byose, ariko mukaba mwemera ko Yesu azaba umucamanza. Buriya n'abasilamu barabizi ko Yesu atari intumwa nk'izindi, azaza ari umucamanza w'amahanga yose. Rero umucamanza, ni wowe wemera niba utaremera, ariko umenye ko nyuma yo kuzuka hari urubanza. Ese nuzuka urwo rubanza uzarutsinda cyangwa ruzagutsinda? Ndagira ngo nsengere abantu bakeneye gutsinda urubanza.
bari gukora ibintu byiza, Imana ibahe guca mu nzira nziza. Abantu barimo barakora ibyaha by'igitumano, ariko njya mbabwire munsi w'urubanza uzaba umeze nabi. Rero ngiye gusengera abantu bose bavuga bati Imana uzaduhe gutsinda urwo rubanza, uduhe kwitwara neza, urwo rubanza tuzadutsinda ahubwo tuzarutsinde. Abumva bakeneye gutsinda urubanza barambura ibiganza basengere mu izina rya Yesu. Mana ishobora byose ndagushimye, abantu bawe barumva bakeneye gutsinda urwo rubanza, kandi hari impamvu zo gutsinda urwo rubanza, hari ibikorwa byo gutsinda urwo rubanza. Ni ukwitwara neza, ni ukubaha bagenzi babo, bakubaha ibintu by'abandi. Mu izina rya Yesu Kristo nirukanye imyuka y'ubujura, nirukanye imyuka y'ubugome, nirukanye imyuka y'ubwicanyi, nirukanye imyuka y'ubugambanyi, nirukanye imyuka y'ubusambanyi, nirukanye imyuka mibi yose mu izina rya Yesu Kristo. Ituvire mu gihugu, ituvire mu bantu mu izina rya Yesu Kristo. Mana umanura imbaraga zawe kandi ufasha aba bantu barambuye ibiganza byabo, ubakize rwose, ubakuremo intege nkeya, ubakuremo ibyaha, ubakuremo gusubira inyuma ku munsi w'amateka batazakorwa n'isoni. Ndagushimiye kugirira neza abantu bawe kandi twese udufashije. Ndagushimiye kugirira neza uyu muryango, uwihumure, uwihumure, ubaho umutima wihumure, abantu babaho umutima wihumure. Kandi n'abagenzi bari abamotari nabo ndabasengeye kuko bafite umutima uhagaze, bavuga bati natwe bazatwica, ariko ubahumurize, ubereke ko ari wowe wenyine ubarinda kandi ukomeza kubarinda ku manywa na nijoro. Sengera abaturage b'ahantu nabo bafite umutima uhagaze, nabo ndabasengeye, imiryango yose ndayisengeye. Mana ukomeze kwihesha icyubahiro, kura umuvumo w'aya maraso yamenetse ukure mu gihugu cyacu, ahubwo databuja uzana amahoro, uzana ibyiza. Mbisabye mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, amen. Imana ibahe umugisha. Rero umusaraba tuwushyizeho, urumva abantu ngo bafite ubwoba ngo baza kuwutwara, mushyizeho mu izina rya Yesu. Uzawutwara amakuba yatwaye umwana azamukubyeho karindwi, uzawutwara wese azasare ku manywa cyangwa nijoro. Mwatureho ibyago byose biba ku isi, azaza utware, agahangana n'Imana, azahangana nawe. Tugiye gusenga Imana. Sawa, tugiye gusenga Imana, hanyuma ubwo umukuru w'umuryango araza kutubwira ibikurikira. Nanjye ndaza kubaha itangazo abo turoza kubaha. Ubwo rero mwese turabashimira, nubwo habayeho gutabara mu byago, ariko no mu byiza nabyo biza bikurikira. Ariko mwese Imana ibaha umugisha, ku mutima wose mwatanze mukaza kugaragariza gufata mu mugongo uyu muryango. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Mana ishobora byose ndagushimiye, uri Imana yacu. Mana warahabaye, nubwo bimeze gutyo uracyari Imana, nta cyagukuraho izina ryawe.
turagushimiye wacyuye intama yawe kandi ubu yamaze kugera mu gituza cyawe ntabwo dushidikanya, ariko turasabira umuryango usigaye kugira ngo wongere uwushyigikire, uremeshe ababyeyi, ukomeze abavandimwe, ukomeze abaturanyi ndetse n'abo bakoranaga mu kazi bakoranaga bose ubahe kwihangana. Haba hacitsemo igikuba, ariko nanone imbaraga zawe zikomeze kuhaba, uburinzi bwawe bukomeze buhabe, abakerubi n'abasarufi bagota ahantu. Kandi nyakubahwa Imana, turazi neza ko amaraso amenwa arengana n'ubundi urayahorera. Mana ukomeze uyahorere kugira ngo Mana ubutabera bugaragare. Ku isi ho birakomeye, no mu ijuru ho ndezaba ari igitangaza, kuko abakoze ibi byose bazagaragara ku munsi w'amateka. Ariko uyu munsi abantu urakihishahisha, ariko ndazi ko ntaho bazihisha, kandi igihugu ari ubuyobozi nabwo buzakomeza kurinda igihugu cyabwo, ariko n'ijuru rikomeze rikore. Mana akorera ahangaha, urinde buri muntu wese, ufashe buri muntu wese, uha umugisha buri muntu wese. Basabiye umugisha, basabiye umugisha binjira, basabiye umugisha basohoka, basabiye umugisha mu byo bakora byose, ubaremere ikiganza cyiza kugira ngo turize hamwe, kandi amahoro yawe ubwiza bwawe buganze kuri buri muntu wese. Ndagushimiye bana natwe, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mario,